Nsangiye byose, mukunzi. Ibyo nagusezeranije bizahora ari bishya rwose, rukundo rwanjye. Nta munsi n'umwe nzigera mbusanya intambwe imwe nawe. Uwiteka Imana yacu twizeye, iyo ntambwe yaduteranije cyangwa se yaduteresheje, tuzahora tuyizirikana. Rukundo, nzagukunda kandi nkukundire umuryango, nzakuba hafi uko bikwiriye, ntuzigere ubabara na rimwe turi kumwe, kuko nkukunda iteka. Mukunzi, sinabona byinshi nkuvugaho, icyo nkusezeranya ni uko nzakubera mama w'uburiza bwawe ndetse n'ubuheta kugeza kuri bucura, nkaguha impamvu yo kunezerwa, ukaba impamvu yo kwishima kwanjye. Iteka nzabikora, mbikore nk'itegeko, kandi nzagukunda, nkutoze mu twatsi twiza tw'umutima wanjye, ndavuga mu busitani bwiza bwamereye mu mutima wanjye, maze nkusangize inshuti zanjye zose, uzimenye nazo zikumenye. Nujya ugira aho ugeze, ntukicwe n'umwuma, rukundo rwanjye. Iteka tuzahora twisekera, twibere mu isi y'umunezero, kuko ngukunda. Rukundo, reka twizere ko n'ibiri imbere Uwiteka azabikora, tuve ku bari gutayandwa bavuga ngo isi icyumweru kimwe ngo baraporopoza, ngo igikurikiyeho hakaba umurenge. Erega maye, nibamenye ko ari uburenganzira bwacu, kandi bamenye ko icyo umutima ushaka amata aguranwa itabi, ibindi byose babyibagirwa. Rukundo, nzakubera imfura muri byose. Warakoze, rukundo rwanjye. Rukundo, mu magana yose wabaye isaro ridasobwa, usanga inyange zirusha kwera, ndavuga inyambo. Ndavuga uwo mukunzi mwiza, ndavuga uwo mukundwa mwiza, uwo nguwo wasanze wese adasigana. Waje usanga Nyambo wa mama, maze urukundo nanjye ruransaba, numva nkwiriye kurukwereka wese, maze nkajya mpindura ngaseka, nkamwenyura numva nta rwikekwe, nkabwira abankunda bose ko nkukunda. Yewe baba we, numvaga bindenze, nkumva ibyiza byansabye, nkumva umunezero wandenze, nkumva ntabona aho mpera nkubwira ko nkukunda. Mukunzi, ubwo wateraga intambwe, numvishe umutima wanjye uruhutse, niruhutsa gake cyane nti aho. Benshi ntibabyumvaga, ariko njye niko nabyumvaga, kuko nari mbonye w'inzozi zanjye, kandi uwo nifuzaga kuzabyarira akobwa na hungu. Bidashyize kera utegura ibyo birori byiza byarangaje benshi, maze nanjye mpaseruka gitore ubwo nari nashyashyanye ntegura amasabukuru y'abandi. Yari isabukuru y'inshuti yanjye nkunda kandi nkunda kumva rwose ntayijya kure, maze uwo munsi umbera udasanzwe, birankundira sinasarara, ahubwo uratambuka uti: "Mwari mwiza, Nyambo nkunda, Nyambo ya mwiza, Nyambo nizihira, Nyambo nirata, nkundira urambure icyo kiganza maze nsezeranye ko tuzabana akaramata." Unyambika impeta nagiraga ngo ndi kurota, maze ubwo ngubwo ndoye nsanga ndi maso, umfashe ikiganza ubwuzu burantaha, unsangiza impobero nziza, nako ndavuga undamutsa neza, umfata mu gihumbi, umfata nanjye mu gihumbi, maze ndyama muri ibyo bituza, uhuza ibyano byanjye, guhera ubwo ntangira kwizihira rwose. Wansingiye umpobera, nisanga rwose numva ntabyuka. Nkebutse hirya ndora mama, udusa n'isoni turanyica, ariko ndavuga nti icyiza ni uko mama yanejejwe n'umusore mwiza ufite amasoso rwose adasesemwa, ahubwo asesera mu mitima ya benshi, maze akahasiga akanyamuneza. Abo bose bagukunda bahise bumirwa, batangira gukwira imishwaro, nanjye nti aho noneho mbatsinze icy'umutwe. Amagambo yarashize ndishima, wambereye inshuti, uca ukubiri n'abamvugaga urugambo rudafite aho rushingiye, wambereye indirimbo yanjye nshya, uhinduka zaburi yanjye uwo munsi. Waje nari nkukumbuye disi, ubwo ntatekerezaga ko nakubona n'aho hafi, cyane ko twavuganaga ukambwira uti: "Ndi kwitegura akazi mukundwa, ihangane bya hato na hato," n'andi magambo yo kwihanganisha umukunzi rwose cyangwa se umukundwa utegereje umukunzi we. Yo, mbega ukuntu nahise numva undenze, nahise numva rwose ntazi icyo nakwitura, maze ndakubwira nti: "Wakoze gukunda inyambo ya mama. Sano ryanjye, rukundo rwanjye rukumbi, ndagukunda mukunzi, mukunzi wowe nkunda, soko mvomaho isukuye, wowe udasanzwe utari igitumbwe mu mbuto." Uru rubuto nsoromaho nkarya ntasesemwa, ukaba isaha idasiga umutima wanjye ngo isiganye iyanjye. Uri ibyishimo bishamitse iwawe, rukundo rwanjye. Ntukababare kandi ntibakakuvuge nabi, mukunzi. Iteka uyu mutima wanjye uri gutera, numva nakubwira byinshi ko nkukunda, nkumva nagusangiza byinshi, ariko rimwe na rimwe disi nkabura amagambo mashya, nkumva mpora nsubira muri rya rindi ngo ndagukunda. Richard, warakoze gukunda umukobwa wa mama. Nyambo Jessica, sinzigera nkubabaza, iteka nzahora ndi urukundo rwawe rwa mbere kandi nzaba na bucura mu rukundo. Rukundo mpano yanjye nkunda, ni wowe ubihamya. Iteka iyo dutambukanya ntitubusanya, turatambuka tukagera kure, maze ababibonye bose bati "Wow" muri za ndimi z'amahanga, abandi bati "Bomboclaat". Ese koko nibyo? Njye iyo mbibonye mba numva batakwiriye kubitangarira, kuko turi ijuru rito Imana yiremeye kuri iyi si, ahubwo bakareba ko nabo bazagera ikirenge mu cyacu. Ndavuga abo ngabo bataragira aho bagera, ngo maze nabo babikore nkatwe. Rukundo rwanjye, wowe ishami nshamitse ubwiza buzira inenge, mpamvu mpano ntarambirwa kubaho, nganza iganza rwose, ni wowe soko idakama kandi ni wowe mvomaho ibimpuza bikampa umutuzo. Ubwiza buzira ubusembwa, ntukange kure rwose, wowe uzira ubwirabure. Rurema yakuntakiye umunsi wa mbere ubwo mama wawe yamenyaga ko asamye, wowe wahise uhinduka impamvu yo kuzabaho kwanjye no kunezerwa kwanjye. Mukunzi, iyo ntekereje ukuntu rutema ikirere wayuriye nk'ejo, bitangira kuntera utumwenyu, nkamwenyura bya hato na hato, nkumva nuzuye wese rwose. Mukunzi, impeta yuje impumuro nziza itamira warayinyambitse, maze ubwo ngubwo numva rwose mbuze aho nkwirwa. Isura itari isuri yuzura akamwenyu, nezerwa wese, nshyashyana ntegura ayo masabukuru, ntazi amakuru, maze ntyaza amaguru ngana mu isabukuru. Mpageze nsanga rwose ni uko byari biteye. Erega yewe ni uko narinje, ibyo by'iyo mpeta sinari mbizi. Warantunguye birandenganya kubyara we, ni ukuri nta by'amakuru. Warantangiye uti "Ese wambera umugore?" Maze ubwo nanjye ndatangara, ese birashoboka ko naba ndi kurota cyangwa se n'undi basa? Maze ngiye kumva numva umpamagaye ka kazina keza, uti "Nyambo", uti "Tambuka gikobwa cya mama". Maze ubwo nanjye ndavuga ntibyanga bikunda ni wa wundi uzi ibyiyumviro byanjye, wa wundi utajya wemera ko mbabara, iteka uhora atuma aseka. Ubwo nibwo nateruye ntikarame nanone, ntibivuye mu mutima wanjye, oya rwose sinajya kure yawe. Maze ubwo nanjye nti "Akiriza intoki nziza ziberwe n'iyo mpeta nziza", maze intake ntabikekaga, mbihamye bimpame mbibemo, maze imiratire urungano bose mbabwire ko nkukunda. Ntabwo nibagiwe imvugo zinyandagaza, ahubwo ako kanya sinari nkizitayeho, kuko numvaga ndi kumwe n'urukundo rwanjye kandi nizeye rwose. Nitaye kuri ibyo byose, nitaye ku mpumuro nziza ya za ndabo z'iroze zari zitatse aho ngaho wahisemo ko nkusanga, maze akaba ariho ntembera ntambereka. Rukundo, rukundo natoye ntitotomba, nkunganye ndi kuri impamvu yo kunezerwa kwanjye, ukaba impamvu inyuzuza kugira ngo numve ko ndi umugore mwiza ubereye umugabo mwiza nkawe. Naje mfite icyo mbura, nkubonye nuzura wese, inshuti zirishima, abandi bati "Titi arihe?" Nti "Si we nari nkwiye kubana nawe", ariko bati "Miki Jojo", bati "Se nande nande", maze yemwe bashora itiku biratinda. Ariko se yemwe ni njye wateye ivi? Yego wenda nari kubatumira, ariko sinari bubutumire mu birori ntazi. Uyu munsi nanjye byabaye impamvu yanjye yo gutungurwa. Maze ubwo ngubwo izo nshuti zanjye zirasesekara zirishima. Mama Niyora ati "Ishime mwana wanjye". Benshi batangira kumukuraho amagambo, ati "Reka reka, sinakisebereza umwana kuko mukunda". Maze ubwo nanjye numva namushimira wese, ngeze kuri Kiramani mbura icyo mvuga, ba Dogiteri Nsabi reka sinakubwira. Uwo munsi wari umunsi udasanzwe. Bwiza we sinabona icyo muvuga, kuko n'ubundi asanzwe ari mwiza nk'izina rye, kandi izina ni ryo muntu disi. Gusa nanone sinjye nibagirwa ko ariwe watumye kuntungura biba cyane, ndetse cyangwa bishyirwa mu bikorwa nk'uko byari byagenze. Bwarakeye bidatinze uti: "Mukundwa wanjye." Nti: "Karame mukunzi, uberewe no gukundwa kandi ukwiriye gukundwa n'inyambo ya mama nkanjye." Uti: "Ngaho haguruka tugende." Nti: "Tujye se Rukundo?" Niko numva amavunane akiri yose. Ndavuga amavunane natewe no kwishima, si uko wenda hari ibindi bikorwa narayemo, ahubwo ni ukubera ko numva nazonzwe n'ibyishimo. Uti: "Ngaho genda urebe wa mwambaro wawe uberwe, maze wambare wa wundi wera uriho utuntu tw'udusaro, utwo ngutwo dusa neza n'isura yawe, maze nkubwire aho twiye."